inzozi nziza zo gutsinda igikona ese igikona ko watsinzwe ukamutashye amaramasa agasuzuguro k'igikona nitugashaka irwamagana ese rwamagana ko watsinze igikona ku mugaragaro Vamos a tupa.
Ram jama. Menare to piece na ipre
no kuvuga ngo APR nta kintu cyambaye yandushije usibye amahirwe gusa yatsindaga nkayigombora ku munota 41 niho ikibazo kije kuvuka adversaire aradutsinda ariko gusa twihanganye twaniyakire twebwe nk'abafana twatangiye imikino ya mbere 3 yarashize nta gitego twari twabona ariko ubwo tubashije kubona ibitego bibiri kuri APR ndumva turimo gukora tujya hejuru ntago turimo gukura dushonga nk'isabone no kuvuga ngo ubutaha tugiye gutegura ubwo twabashije gutera ibitego bibiri nubwo dutsinzwe yego nta kibazo ariko tugiye gukosoraho gakeya twaturutse Kigali tuje gushyigikira ekipe yacu n'abakunzi ba APRFC APRFC gutsinda nta gitangaje kirimo uko twebwe turashoboye ikirenze ibyo nubwo mbere bitagenze neza ariko umutoza wacu yagerageje kugenda areba amakosa aho yabaye agakosora ikindi kandi nimwibagize ko Rwamagana ni ekipe izamutse ishaka guhatanira champion nagoro Rwamagana yifuza kumanuka. C'est le premier capitaine de l'équipe, c'est un joueur très important pour l'équipe. On a toujours confiance à lui. Ce dernier temps on a vu que naho kuri capitaine Jaber niwe capitaine wacu n'umukinnyi ngenderwaho wacu tumufitiye icyizere gusa iyi minsi biragaragara ko atari mu rwego rwiza cyane hanze y'ikibuga mu byumve Jaber ko ari we wasabye kudakina yakoranye inama na staff ababwira ko atameze neza nyuma y'umukino wa Musanze yababwiye ko ari umugabo yiteguye kuguma inyuma y'ikipe ndetse no kurwanira ikipe ya APRFC gusa asaba umwanya ngo aruhuke nyuma ngo azaba yiteguye agaruke mu kibuga. Jaber ni umukinnyi ngenderwaho w'ikipe wadufashe gutwara shampiyona 3 ziheruka yaduhaye byinshi tumufitiye icyizere kandi turamwubaha igihe cyose azatubwira ko ari 100% azagaruka mu kibuga ni umuyobozi wacu mu kibuga n'umukinnyi ukomeye wacu umuyobozi w'abakinnyi. Mais il est toujours le premier capitaine de la PRFC et l'un des leaders et l'un des joueurs cadres de l'équipe. Bon navuga ko icyambere nabanza ngashimira abakinnyi banjye kuko bagerageje gukora APR twagerageje gukina kuyiga uko twakina nayo tugakora block tukataka contre attaque kubera ko tuzi ko ni ikipe match bafite ukurikije twe nizo dufite tuzi ko ari nyinshi ntabwo ro wabasha gukina nk'ibyaba ariko ibyo twagerageje gupanga byari byakunze gusa ugasanga dutsinzwe igitego tutakabaye dutsindwa ngira ngo urabona ko igitego nka kiriya cya corner ari abadefenseur ari umuzamu urumva ni nagakosa kabaye ko kurangaraho gatoya ariko kuri ngewe navuga ko twagerageje kubahiriza amabwiriza yuko twapanze match twagerageje kubyubahiriza ariko nta kundi APR nago bavuga ngo ni ekipe yoroshye cyangombwa no gukoresha ingufu tukareba ko izi match ziri imbere tuzazitsinda gusa urebye champion uko imeze nta kipe yoroshye ariko urebye amakipe abiri tumaze iminsi duhura nayo na makipe yari ku rwego rwo hejuru ariko même chose na Gasogi ntago ari ikipe ntoya ngira ngo yanatsinze birimo biragaragara urumva rero dufite akazi ariko nkurikije uko ikipe yanjye irimo iragenda imenyerana nibaza ko ufite icyizere cy'uko bizageraho bigakunda. Twabonye wenda kutemera imisifurire yabaye byanatumye coach Marcel bamuha ikarita y'umuhondo niki mutishimiye ku misifurire y'umunsi? Bon ngira ngo urebye ni kuva dutangiye kugera turangiye babonaga amakosa asa nkaho ari kuri twebwe gusa amakarto iki na kiriya gitego ntabwo ndamenya neza uko byahenze ariko babonaga ko kuva tugitangira kugira amakosa menshi yaba ni kuri twebwe ariko twebwe ari nk'umuntu bakoreye ikosa muri surface twagakina umupira kandi amazi iminota 2-3 ari muri surface ariko bibaho mu mupira ikipe nkuru n'ubundi usanga isa nkaho ifite ko avantage gatoya ariko ndibaza ko icyangombwa si ukureba iby'umusifuzi yakoze icyangombwa no kureba amakosa twakoze tukayakosora kugira ngo turebe ko match ziri imbere twazava muri zone ariko nkurikije ngiye uko mbona birimo kuza nkurikije uko tugenda tumenyerana nibaza ko nituramuka tubonye n'umukinnyi wacu umwe usigaye utaraza nibaza ko bizakunda kandi bikagenda kari mu mazi abira
nabyo wabivuga kubera ko tureke wenda no gutsindwa nanjye ubwanjye mba numva bimbangamiye kugira amanota kugira match 5 utaratsinda ariko icyo mbona nuko urebye uko ikipe yatangiye urebye uko ikipe iba yaratangiye ukareba uko kondisiyo zigoye twatangiriyemo nuko turimo kugenda twiyubaka gake navuga ko bizaza ariko byanze bikunze sinjye nyine hari n'abandi nitwe ni champion hari abagomba gutwara igikombe nabo baba bari kuri yo pressure hari abagomba kutamanuka nabo baba bari kuri yo pressure urumva rero tuba tugomba gukora ibishoboka byose kugira ngo dutsinde kugira ngo niyo pressure igabanuka ariko kandi cyo nakizeza abanyarwamagana nuko tuzakora ibishoboka byabo inshingano baduhaye ko ikipe yabo izaguma mu cyiciro cya mbere ikagumamo murakoze